Followers twese. Ikintu cya mbere, reba aho hejuru urahabona ifoto yanjye. Munsi y'ifoto yanjye harimo ikizeru cy'umutuku kirimo agasaraba, gakandeho. No kugakandaho uhita ujya munsi yaho, urahabonamo agatima. Ku gatima gakandeho kaba umutuku. Numara kujya munsi yaho y'agatima, urasangaho akamenyetso ka message karimo utuzeru dutatu, ugakandeho. Utudomo dutatu dukandeho. Numara kudukandaho, uhita ujya muri message, wandikemo ijambo "mute". Mute ni ma ebyiri, ni ma na o ebyiri na ta. Numara kubikandaho, uhita ujya muri message, urebe message zose zanditseho ijambo "mute", uzilikinge. Abo bantu bose banditse "mute" bahita babona notification kuri TikTok zabo, bahita bagufollowinga, nabo bafollowing back. Nurangiza uhita ujya munsi, urabonaho akantu kameze nk'agakabutura, ugakandeho nako. Numara kugakandaho, ujye munsi, ujye ahantu handitse "share", hariho akamenyetso ko gusharinga kareba iburyo, ugakandeho nako. Numara kugakandaho, usharinge ku bantu 10, ntubarenze kandi ntubajye munsi. Nurangiza ujye munsi, uhite ubona ahantu hari ifoto yanjye.